ndabasuje kandi mwe mwese mu kubana natwe muri zigahunda z'amakuru n'ibiganiro mu bice bitandukanye by'isi muherereyemo ibi byiza kuri mwese amahai imana bani namwe migisha y'imana mu byo mukora byose kuri itariki ya cumia kane ukwakira umwaka na makumyabiri nine twongeye kugaruka muri sidgee muva kuri mikoro amazina ni nikomsa nk'ibisanzwe rero tugiye kuba twakomoza hakumirwa n'ikomeye cyane irwouza umutwe wa emu makumyabiri na nagatatu ndetse n'abawazarenda bamwe mu babarizwa mu ihuriro ry'isirikari cya leta repubulika demokarasi ya kongo ni mu bice byo muri teri twari yongeye kumvikana amasaha akomeye cyane mbere kandi turareba ibyatangajwe na mwisika tumbi capure umwe mu bagabo baherutse guhatera mu matora y'umukuru w'igihugu umwaka ushize mu mpera zawo uyu mugabo yagize ibyo akomoza ku mutwe wa emu makumyabiri nagatatu avuga byinshi kuri wo ndetse n'uruhande abogamiyeho muri aya makuru kandi ndakubwira ko umwe mu bategetsi bakomeye cyane aha muri republika demokarasi ya kongo akomeje kuba yarebana ayingwe na minisitiri w'ubutabera aha ngaha muri republika demokarasi ya kongo ibi turabiva imuzi imzn'imuzingo turareba kandi cyangwa se turakomoza kubijyanye n'ibyatangajwe na uganda aho ibwira cyangwa se burira u rwanda na repubulika ya demokarasi ya kongo uko hari ibyo bagomba kuba bakwitondera ibi byose nibyo tugiye kuba twarebera hamwe dufatanyije kuri uyu wa mbere w’iki cyumweru reka duhere muri Masisi ni imirwano ikomeye iguza emu ventura ndetse n'ihuriro ry'igisirikare cya leta ya repubulika ya demokarasi ya kongo ku ruhande rwa Wazarendo iyi mirwano yavuzwe ahitwa ikashuga ni imirwano yongeye kumvikanamo intwaro ziremereye ndetse n'intoya ni no ya. imirwano ni yasize abatari bakeya bahaguye ku ruhande rwa wazarendo ndetse ni imirwano yatumye bamwe mu baturage bahungabana naho bamwe bava muri bice kuko ngo ari imirwano yari ikaze cyane iyi mirwano ikaze hagati y'inyeshyamba za m23 n'imitwe yaho izwi ku izina rya wazarendo yongeye kuvugwa ahitwa ikashuga

kugira ngo imirwano nkingi itazakomeza kuigenda ibaho ngo akenshi ibabangamira ndetse no mu bikorwa byabo bya buri munsi aha kashuga rero niho amakuru aturuka ari guturuka yemeza ko imirwano iri kuhabira kandi ngo ikomeye cyane imirwano rero ishobora kuza gusiga bamwe mu batuye muri bice bahimutse ngo kuko bishoboka cyane cyangwa se bigaragara ko mu by'ukuri niza gukomeza nkuko yatangiye biza kurangira igeze mu baturage rwgati ibyo abaturage muri bice bavuga ko bishoboa kuba byaangayikisha se bigabe byateze ikibazo gikomeye cyane batuye muri bice nkuko amakuru akomeje kugenda atangazwa nimirwano ije isanga indi imaze minsi beraahangaha muri teritwari ya masisi nimirwano yakunze kugarukaho n'abatuye muri bice bavuga ko ahangaha icyitwa urugamba cyo kiba gikomeje kugenda kirushaho gukara cyane aha muri ibi bice ni ibice by'aha ngaha rwose mweso bikaba ari byo byibasiriwe cyane n'urugamba aho mu makumyabiri na gatatu na wazarendo baramutse bashyikana cyangwa se bumvana nk'uko amakuru aturuka muri aka kare yabitangaza ngo batavuga n'ubutegetsi vuga ko ngo baje kwibasirwa aho izi nyashyamba za emuventura mu misozi ireba umujyi aherekera kashuga ariho bari bari cyangwa se bari bakambitse wazarendo itangira kuza yataka ibirindiro byabo ariko e makumyabiri na gatatu igerageza kwirwanaho aha kandi ngo haturikiye intwaro ziremereye yewe n'izoroheje ni uko ndetse ngo izi ndwaro zumvikanyi rweda mu masaha ya saa kumi z'igitondo ni mu rukerera ibi byateye ubwoba baturage cyane kuko bemeza ko aka gace kagiye kabiramo amahanto akomeye cyane bityo bitari ngombwa ko byongera gusubira cyangwa se byongera kuba byabaho mu misozi itandukanye yunamiye saake nawe ubwoba ni bwinshi cyane dore ko kandi uvura saake yerekeza kimoka na kingi nawe bafite ubwoba kwimirwano ishobora kuba yasatira ibice nyuma y'uko ishobora kuva muri mweso aho urugamba rukomeye cyangwa se aho kuri ubu bitoroshye cyane ubu imirwano ngo iragenda yegera ikigo cyangwa se ibirindiro bya makumyabiri na gatatu kandi ahangaha ngo hari kuza kubaho ko ibisasu byaza guturika byaza guturikira ahari inkambi z'abimuwe ngo bikaba byateza ikibazo gikomeye cyane ahacumbitse abaturage ibi ni ibyatangajwe n'abatifuje ko amazina yabo atangazwa aho bageze bati ibintu birakomeye cyane hano biragoye no kuvugana kuri telefone twihishe twihishe munsi y'igitanda aho waza yibasiye emu mu gitondo cya kare kugeza ubu imirwani irakomeje ndetse mu by'ukuri hari ikibazo gikomeye cyane kuko bageze mu giturage hagati dutegereje ibiza gukurikiraho ibi ni ibyavuzwe n'ubutumwa bwatanzwe n'umuturage ngo yari yaryishe kuko aha babaza arenda bari bakomeje gufata indi ntera bari bakomeje kwisuka ari benshi ndetse no gusuka ibisasu ari benshi uyu muturage utifuje ko amazina yatangazwa akaba yatanze ubuhamya bugira buryo ni mu gihe kandi byongeye ngo andi masasu yavuzwe ahitwa ibunga ni mu baturanyi baha akashuga ariko aya ahereye mu ifasi ya rucuro aho aha muri bwitowa bivuga ko kandi imirwano ikomeje kuba hagati y'izo nyishyamba ndetse n’abarwanyi ba cms iyi ni cms nyatura nayibarizwa muri vdpo hazarendo iyi mirwano ije mu gihe mu bice bitandukanye hari amazu iminsi y'ubumvikana ituze ariko iyi mirwano ikaba yafunze umuhanda wa mweso karimbe unyura mu gace kayitwa kibasiwe ndetse n'ibikorwa by'ishuri na raporo y'imirwano iraboneka gusa aya niyo makuru ahagije ku mirwano naguha niyo makuru yimbitse ku rugamba rwaramutse rwumvikana muri teritwari yaha muri masosi ugomba kuba wasobanukirwa dukomeje n'aya makuru n'ubundi dukomoza kubifite aho biyorewe n'ubutwe wa na makumyabiri na gatatu umugabo bita muyize katundi ni umunyapolitike utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo yagize ibyo atangaza yatangaje ko abana abona cyangwa se icyo we abasha gutera imboni hari bamwe mu bantu bo hejuru mu butegetsi bwa kiriya gihugu bafite inyungu mu ntambara ingabo zacyo zihanganyemo n'umutwe wa emuventura ikaba impamvu nyamukuru iyi ntambara itarangira avuga ko we yamaze kubona ko igituma intambara itarangira iri mu burasirazuba bwa repubulika ya demokarasi ya kongo ari bamwe mu bayobozi bo ku rwego rwo hejuru bafitemo inyungu kuri ubu imyaka irakaba itatu ingabo za repubulika ya demokarasi ya kongo z'ubuye imirwano n’inyeshyamba nyishyamba zo mu mutwe wa imventura ni intambara Kinshasa yashoyemo amafaranga menshi igura intwaro zigezweho indege ndetse na za dorone zinambara ndetse nayitabazamo abacancu b'abanyamahanga bikavugwamo imaze kuyishoramo amafaranga menshi ngo intambara imaze gushorwamo amafaranga menshi mu rwa kongo kuko abarizwa muri miliyari ebyiri z'amadolari amaze gutikiriramo repubulika y' demokarasi akora ubwonko n'ubwo yashoye muri intambara uyu murenge w'amafaranga ni ishyamba rikuriwe na jenarise urutani makenga ziracyagenzura ibice bitandukanye bya teritwari za rucuruma sisi na rubero zigize inararaki kuvuyemo bya ruguru muyisika tundi mu kiganiro cyihariye yiruka kugirana n'abanyamakuru b'igitangazamakuru gikorera muri repubulika demokarasi ya kongo harimo akatiriti cidi yewe na jena furike yavuze ko bitumvikana kuba ubutegetsi bwa perezida kiseke di antoine bwarananiwe gutsinda emuventura nyamara ubwa joseph kabira bwarabigezeho nyuma yo gukoresha kimwe cya kane cy'amafaranga repubulika ya demokarasi ya kongo imaze gushora muri iyi ntambara ntaho iragera ati ubwo emuventura yirukanwaga mu burasirazuba ati ubwo emuventura yirukanwaga mu burasirazuba bwa repubulika ya demokarasi ya kongo na guverineri hari ku butegetsi bwa perezida Kabila ingengo y'imari yarengagaho gato cyangwa igakabakaba muri miliyoni magana atanu z'amadolari uyu munsi ingengo y'imari irarenga miliyari ebyiri z'amadolari niba dukoresha miliyoni magana atatu tukirukana emuventura uyu munsi tukaba twarananiwe kwisubiza ibice genzura kandi dukoresha miliyari ebyiri bivuze ko hari ikibazo gikomeye cyane bivuze ko hari ikindi kintu kirimo tatumbi yavuze ko hari ikibazo gikomeye cyane yavuze ko impamvu iriya nambara itarangira ari uko hari bamwe mu bantu bo ku ruhande rwa leta bayifitemo inyungu bijyanye no kuba bayifashisha mu kwiba amwe muri ariya mafaranga ati ku bwange navugwa ko hari abantu biba amafaranga bitwaje ingufu z’intambara kuko amafaranga ntabwo agera ku basirikare Katumbi yunzemo ko kuba Kinshasa ko kuba kinshasa ikura inyungu mu ntambara ihanganyemo na mventura izi ari impamvu cyangwa se ziri mu mpamvu yihariye zo kujya mu biganiro n'ureba mutwe uyu munyapolitike yashimangiye ko ibiganiro hagati y'abanyekongo bose ari ngombwa na cyane ko perezida Felix sekedi ubwe yanigeze gutumiza buriya mutwe ikintu usanga ngo baganire aha kandi Kisekedi ngo nawe ashobora kuba ari muri ako kazu kaba ari kuba basahura ubutunzi bwa repulika ya demokarasi ya kongo bitwaje umutwayi makumyabiri na gatatu ni mu gihe repulika ya demokarasi ya kongo n'ubundi ishyamba atari ryero kuko hari bamwe mu bayobozi batangiye kureba na yingwe muri iki gihugu ni umushinjacyaha mukuru mu rukiko rw'iremezo rw'umurwa mukuru Ikinshasa cyasa hasaba ko hashakishwa byimazeyo abaturutse bava muri gereza nkuru y'amakara ku itariki ya mbere nzeri bibiri na makumyabiri n'ine bagomba gufatwa ndetse no kuzanwa imbere y'inkiko zifite ububasha nk'uko yabisabye ni umuhamagaro uje mu gihe havugwa amakimbirane hagati y'abacamanza hagati y'ubucamanza ndetse na minisitiri w'ubutabera constance butaba nk'uko iyi nkuru tuyikesha igitangazamakuru erefi ibivuga nubwo guverinoma repubulika ya demokarasi ya kongo itigeze yemeza ko hari abantu batorotse ku itariki ya mbere nzeri bibiri na makumyabiri n'ine hari abashinzwe umutekano ndetse n'inzego za leta bemeza ko koko habayeho gutoroka kuri ibyo hiyongeraho nk'uko hiyongeraho ko inyandiko z'umushinjacyaha mukuru mu rukiko rw'iremezo zibitangaza abatorotsi bava muri gereza hadakurikijwe amategeko yose cyaha firimon mvonde avuga ko yavuze mu by'umweru hafi bitatu bishize ati twabonye ko mu muji wa kinshasa hongye kugaragara ibibazo byo kwambura abantu bujura ndetse n'ibitero ku buzima bwa muntu havuga ko dosiye y'umwicanyi yu wakatiwe urwo gupfa ariko arekurwa nyuma y'amezi make nyuma yaje gufatwa azira gushaka kwicara indi yose kuri iyi nshuro ni umucamanza wakatiwe igifungo cy'imyaka itatu wo muri mutarama ariko ava muri gereza nyuma y'amezi umunani guhangana amakuru aturuka muri kinshi azavuga ko nyuma y'izi nyandiko hari amakimbirane hagati y'abacamanza na minisitiri w'ubutabera constance mutamba bivuga ko ari nyuma y'irekurwa mu mu kivunge y'imfungwa zo muri gereza ya makararo iheruka abegereye minisitiri ariko bavuga ko urutonde rw'imfungwa zirekurwa rutegurwa ku bufatanye bwa komisiyo y'ubucamanza n'ubuyobozi bwa gereza nk'uko bivugwa cyangwa se nk'uko bitangazwa ni mu gihe kandi igihugu cya uganda kiri gutanga ubujyanama hagati y'u rwanda na repubulika ya demokarasi ya kongo banki nkuru ya uganda ifata amafaranga y'u rwanda cyangwa se na repubulika ya demokarasi ya kongo nk'amafaranga ashingiye kuri politiki kandi atari meza ku bucuruzi muri uganda umuyobozi ushinzwe itumanaho muri banki ya uganda keineti egesa yabwiye abanyamakuru ko banki ikuru itamo kudatanga amakuru mashya ayo ari yose ku bijyanye n'igiciro n'imikorere y'amafaranga yombi nk'uko byanditswe cyangwa se nk'uko byatangajwe ageza yasobanuye ko amafaranga y'u rwanda repubulika y'u rwanda nka saa ahindagurika cyane bitewe no guhuza ibintu by'ubukungu amabwiriza n'ibikorwa bifatika nk'uko yabitangaje bivuze ko aya mafaranga yombi amanyarwanda ndetse n'amakongomani mu mateka ahindagurika kurusha amafaranga akomeye ku isi agese agira ati kudatanga amakuru mashya kuri aya mafaranga birinda ihindagurika ridakenewe ku isoko rishobora kugira ingaruka ku bukungu bwa uganda agese yiyongeyeho ko gutunga ko gutanga amakuru kuri aya mafaranga bishobora no kwerekana ihungabana mu bukungu bw'abaturanyi bikaba bishobora guca intege ubucuruzi n'ishoramari yashimangiye ko banki nkuru ya uganda ishyira imbere gutanga amakuru y'amafaranga akomeye aho uh, gutanga aho ya uh, amakuru yamafaranga mafaranga atari ayingenza uh, ashobora kubuza uh, banki nkuru kwita kuzindi nshingano zihutirwa nko gucunga igipimo kishiringi rya uganda ku mafaranga akoreshwa cyane nk'amadolari ya amerika ndetse n'amayero kubwe ikindi kintu ni imiterere igenga amategeko avuga ko umubano w'ubukungu bwa uganda n'u rwanda na repubulika ya demokarasi ya kongo ushingiye ku masezerano y'ubufatanye bya politike n'ubukungu nk'uko inyurukisha tarifa ikomeza ibivuga gutanga rero amakuru mashya ku giciro cy'ifaranga ry'u rwanda repubulika ya demokarasi ya kongo bishobora gufatwa nko kwivanga muri politike y'ifaranga ry'akarere cyangwa gutera ibibazo mumubana bubanyi n'amahanga agsa yagize ati buri gihugu gifite amategeko agenga ifaranga kandi banki nkuru ya uganda ihitamo kurekera kure, inshingano zo gutunga amakuru kumihindagurikire yagaciro k'ifaranga banki nkuru z'urwanda na repubulika demokrasi ya kongo gsa yavuze kandi ko ibyemezo bya bau biterwa no gukenera aya mafaranga gake ati hari ugukenera guke amafaranga y'u rwanda na repikademorasiyakonw uh, nabashora n'abashoramari bo muri uganda ugereranije n'amafaranga mpuzamahanga ikusanya ikusanyamakuru hamwe n'isesengura bisabwa ku mafaranga adakunze kugurishwa bidashobora kuba bifite ishingiro cyane cyane bitewe n'uruhare rwayiruto ku bukungu bwa uganda ku rundi ruhande uyo agesa yemeye ko kubona amakuru yizewe ku giciro cy'ivunjisha kifaranga cy'u rwanda na kongo bishobora kugorana kubera ibikorwa by'isokorito ndetse n'ibipimo bitandukanye muri raporo zikorwa muri banki nkuru z'u rwanda na kongo ibi ngo bishobora gutuma habaho kudahuza ku makuru yatanzwe bikaba byateza ikibazo gikomeye cyane mu bukungu ni komanda w'agateganyo wa crap wagiyeho mu bwumvikane buke bwabaye hagati ya jenari byiringiro na jenari omega jeanine omega yashakaga ko clap iyoborwa na major umuhire yefuta uvuka mu majyaruguru aha rero Jean ibyiringiro akavuga ko hakwiye kubahirizwa amabwiriza agenga foka ko koroneli urinda agomba gusimbuzwa n'umwungirije ari we leta na koroneli ku bwawe gustave guillome biza kuba itegeko ubu ni we muyobozi wa clap uyu leta na koroneli guillome akimara kuba komanda ya clap yahise atamikwa amarozi kugeza na nuwe ni amarozi akomeje guhabwa benshi muri fdr urahumya gato ukisanga ngo wari uburozi koroneli ku yu busitani uzwi ku mazina ya giome ni komanda y'agateganyo ya clap nawe yahawe amarozi amarozi yo muri fdr nawe ayavuga ngo ayasoze kuko leta unaje nari ibyiringiro ubwe ayamaraye n'imyaka ibiri ariko bivuga ko ayahabwa n'agatsiko ka jenali omege ndetse ko yahawe n'inzara zimugira ikigoryi ku buryo atabasha no kumenya ibibera mu rugaga ayoboye kuko ngo ibyo abwiye byose avuga ko arabaza bikira mariya arabaza bikira mariya benshi mu bayobozi ba efudereri basanga leta national byiringiro yarahawe uducurama tumwambura ubwenge ku buryo ngo buri wese apanga uko yakwigira muri mu akicira imutobo abasesenguzi mu bya politiki hari ibyo babona cyangwa se hari ibyo bavuga abasesenguzi mu bya politiki bavuga ko uyu mutwe wabaye inyungu za bamwe mu b’uyu mutwe abandi bikababera igihombo abari mu igihombo bose bakingwa igikarito bakingwa igikarito cyangwa se bashyirwaho igihe mu maso cy'amasengesho kugira ngo hatagira icyo babaza nyamara hari abitwa abarwanashyaka b'uyu mutwe bafashe amadeni muri za mpake bizeye ko uyu mutwe uzabageza ku butegetsi ariko biza kurangira amaso ahize mu kirere babura intama n'ibyuma iby'umutwe nawe uri mu marembera mu makuru mufitiye hari urutonde rw'abajenari ba efudereri n'aba ofisiye bakuru ba efudereri bishwe na jenali Omega si ukuraga gusa byonyine kuko no kwica arica uyu ni mubi cyane umutwe wa fdr wakomeje kurangwa n'amacakubiri ashingiye ku cyene wabo ingengabitekerezo y'uturere ku bavuka mu gace k'amajyepfo n'amajyaruguru byiswe kiga ndetse na Nduga aho abavuka mu karere k'amajyaruguru bakomeje kwiharira ubutegetsi naho abandi bagenda bahezwa hari n'abahawe imyanya y'udukingizo benshi mu bayobozi bagenda bavuga ko ukuri ukuri ku bitagenda ku bitagenda barishwe abandi bahawe amarozi n'agatsiko kayibendera ijana na mirongo nk'uko tumaze kubigarukaho afatanyije n'amajoro bizaba bishaka ni ibintu tumaze gukomoza cyangwa se tumaze kuva mu zindi muzingo reka turebe rero abishwe ku ikubitiro twavuga urupfu rw'amayoberi cyangwa se urupfu rwateruje rwa koronavirusi rutiganda ni george mazizi bashakishwaga kubera uruhare muri jenoside yakoze aho uruhare muri jenoside yapfuye yazize amarozi ku kagambane nawe yazise amarozi ku kagambane kakozwe na jenani nawe ukabomega ku manda wa efuderi we byarangiye amarozi amwishe harabo amarozi yishe ku runera utiganda jean damascene wakoreshaga amazina ya george mazizi naho ku mbuga nkoranyambaga akaba yariyitaga donatiega byisi yishwe n'amarozi akaba yaraguye ahitwa iparigisi mu birindiro bya fdr ifoka ni muri gurupe ya bwito teritwari ya rucuru kivuyeho amajyaruguru mu mashyamba ya repubulika ya demokarasi ya kongo inkuru y'urupfu rwa koroneli mazizi ikaba yaratangiye gucicikana na none mu gitondo cya tariki makumyabiri n'enye mutarama bibiri na makumyabiri na rimwe isoko y'amakuru iherereye muri bwito ivuga ko uyu koroneli mazizi wari umaze iminsi arwaye uburozi yaratumbye inda n'ibirenge yari ashinzwe ibirindiro bikuru by'umutwe wa foka bita kanditse generale ubu uburozi bukaba bwarazanywe na majoro bizaba bishaka inshuti magara ya generale rumiga abukuye i bugande bikaba bivuga ko yabuhawe na pasiteri busigo umwe mu bayobozi ba rnc ukorera muri uganda nk'uko amakuru abivugwa abivuga hari jenali burigade karerebu yishwe mu kwezi kwa nyakanga ibihumbi bibiri na makumyabiri akaba yari akuriye urukiko rwa gisirikare muri fdr uyu mugabo akaba yarakundaga gushinja bamwe mu bayobozi ba fdr kwigwizaho imitungo ndetse no kunyunyuza rubanda ntacyo abateze kubamarira janari karembu yakunze kubaza janari omega kuba yibera mu masengesho natekereze uburyo abanyarwanda bazataha aya magambo yatumye janari Karebu yicwa atezwe n'igico n'abasore bari bateguwe n’amajoro bizaba bishaka uyu ntabwo yazize uburozi janari burigade se y'igihugu yishwe ku itariki makumyabiri n'ebyiri nzeri bibiri na makumyabiri atezwe igicu n'abasore ba janari omega amakuru yemeza ko uyu usaye icyuugu nubwo yari jenerali ari we mu ofisiye mukuru muri efuperi wari ukennye cyane dore ko yari afite umugore warwaye ibisazi gukomangira Jean jeanomega amusaba imfashanyo yo kujya kuvuza umugore we mu bitaro bya murago biherereye muri uganda akababaro gatewe n'ibisubizo bidahwitse nibyo byaba byaratumye yubahuka jenali omega aramutuka bituma omega amucira urubanza ko ari inyenzi aza kwicwa ku itariki makumyabiri n'ebyiri nzeri ibihumbi bibiri na makumyabiri jenali isa y'igihugu amazina y'iy'ukuri yitwa nsenyumva venusiti yavutse mu mwaka w'igihumbi kimwe maganacyenda mirongo itandatu na kabiri avukira mu cyahoze ari segiteri ya Bugarura komine muhura perefegitire yabyumba ubu ni mu karere ka gatsibo avuka mu muryango ukomeye waba se igihugu imuhira yinjiye mu gisirikare cya ekisifari mu mwaka w'igihumbi kimwe maganacyenda mirongo inani n'icyenda ubwo ingabo za rpf zateraga igihugu jenali se cy'igihugu nibwo yinjiye mu ishuri rikuru rya gisirikare ese mu cyiciro cya mirongo itatu nk'uko amakuru yatanzwe general burigadiye ruvuga y'imikorere ruhinda n'andi mazina ya geto karakura gato karakura hari nyandiko hano zitabashije gutunganywa neza ngo ni agato karakura umuyobozi yari umuyobozi w'ingabo zidasanzwe z'umutwe wa fdl ubusanzwe amazina yitwa porotojeni ruvuga y'imikorere yishwe na generali yishwe na garinade yari yatezwe mu buriri bikozwe n'umusirikare w'amurindaga aho bivuga ko uyu musirikare yari amaze igihe gito yorohejwe na jenali omega mu butumwa bwo kuyobora abarinzi ba jenali ruhinda nyamara ngo cyari kigamijwe kwari ari ukumwivugana we ku giti cye byose byaje gushyirwa gushyirwa hanze kuko ubwo ruhinda yategwaga greenide habanje ubutumwa bumusaba kuva mu burindiro bye agasura ingabo ibyo byose bikaba byarakozwe kugira ngo abone uko aha intumwa ye leta na erike ruhinda adahari ubwo jenali ruhinda yagarukaga agiye kuryama yaturikanywe n'izo greenide icyakurikiwe n'uko waseteze yafatiwe kanyayonga